hari ibyo mumaze iminsi mubona ku mastati yanyu y'ama social media mugenda mukoresha atandukanye bavuga ngo dore amajwi ya Anita Pendo wenda niba utaranabibonye ku mastati runaka uba warigize ubyumva bavuga ko hari amajwi ya Anita Pendo yagiye ahagaragara amushya ku karubanda bavuga ko aya majwi y'uyu mugore yararimo arasakuza cyane nkaho barimo baramurya akantu kuba nkoresheje ijambo akantu nuko ari imvugo igezweho muri iyi minsi wenda nawe waba urizi ntagari ubwa mbere ijambo waba uryumvishije kuri wowe waba warabonye amastati bavuga ko hari amajwi yagiye hanze cyangwa se kuri wowe waba warabyumvishije ko hari amajwi ya Anita Pendo yagiye hanze ariko ayo majwi niyumve aka ni agace gatoya k'amajwi yashyizwe hanze bivuga yuko ari ayo umunyamakuru w'icyamamare mu gihugu cy'u Rwanda Anita Pendo ushaka kumva amajwi yose waza kunyarukira kuri Salimu TV 1 YouTube channel yacu ayo majwi yose nayashyizeho uko angana afite iminota 22 n'amasegonda 48